Kadusome Matayo ibice 5 nyine, tugiye gusoma kuva ku murongo wa 43. Nasomye ibintu byinshi byinshi, ariko nyine birasaba imbaraga z'amasengesho, kandi n'Imana ibyumve ko dukeneye umwuka wawo wera. Twizeye ko umwuka Imana ifite igomba kuduha kugira ngo tubashe gushyira mu bikorwa ibyo tumaze gusoma. Haranditse ngo, titre iranditse ngo: "Nimukunde ababanga." Mwumvishe ko byavuzwe ngo: "Ukunde mugenzi wawe, wange umwanzi wawe." Ubwo abakera bakundaga ababakunda, abanzi babo nabo bakabanga. Ariko ngo ariko njyeweho ndababwira nti: "Mukunde abanzi banyu, mubasabire ababarenganya. Nibwo muzaba abana ba So wo mu ijuru, kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvura. Nimukunda ababakunda gusa, muzahembwa iki?" Ni ikibazo Imana itubaza. Mbese abakoresha b'ikoro nabo ntibagira batyo? Nimuramutsa bene wanyu bonyine, abandi mubarusha iki? Mbese abapagani bo ntibagira batyo? Namwe mube mukiranutse nk'uko So wo mu ijuru akiranuka. Imana irimo iratubwira ngo na ba bandi badakunditse, na ba banzi bacu, ba bandi baturwanya, reka nabo tubakunde. Imana idushoboze kugira ngo tubashe kubakunda. Ntibyoroshye, ntabwo ari ibintu wabyuka mu gitondo ngo wishyiremo, ngo ubyuzuze muri wowe, ariko hamwe n'Umwuka Wera Imana iradushoboza. Kadusubiremo ngo: "Nimukunde ababanga." Aravuga ngo: "Ariko njyeweho ndababwira nti: mukunde abanzi banyu, musabire ababarenganya. Nibwo muzaba abana ba So wo mu ijuru, kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvura." Nimba ukiranuka, Imana ikakuvubira imvura, na wa wundi ukiranirwa muturanye cyangwa se nyine umwanzi wawe, nawe uwo munsi akabona imvura. Niyo mpamvu Imana idusaba kubakunda. Hamwe n'Umwuka Wera, Imana byose Imana irabishobora. Nta handi tubikura, tubikura mu gusenga. Data wa twese uri mu ijuru, Mana wumva gusenga, Mana nzi, somye ibintu byinshi hano udusaba ku amategeko yawe, udusaba kugira ngo tugendereho, kugira ngo Umwuka wawe Wera uwo nguwo atubeho. Rero Data, natwe ubidushoboze, abo twafatanyije gusoma ibi bice bose ubidushoboze, tubashe gukora ibyo udusaba, tubashe gukunda na ba bandi badakunditse, tubashe gukunda n'abanzi bacu, tubashe. Yesu, byose ubyumve, ubidushoboze byose. Ni mu izina rya Yesu Kirisito, urakoze, amen.